Wavuze turimo turatinya ko foundation wavuze ishobora kuba ari iya Brian. Noneho tukavuga ati niba hari abantu barimo barafasha abana, ushobora kuyisenya bijyanye n'amagambo wavuze. Kandi Brian ntabwo tuzi n'ikintu urimo uramuhora kweri, aho ugenda gukubita cyane umuntu bikagera naho utarimo uramuvuga, ntabwo wari urimo uramuvuga, ariko ugenda kuvuga ibintu bikagera no ku bantu bibereye hari utarimo kuvugaho. Abo bantu bo ni bande urimo uravuga, Yago, bakurakaje to the extent ko uvuga ibyo byose? Dumba. Kandi ariko ibirayi na Brian warabihase byo dutangire. Dumba, nakubwiye. Urimo uranyumva? Ndakumva. Vuga izina rye, icyo ni icya mbere, sibyo? Nta muntu navuze ngo runaka, ngo runaka. Ngewe nivugiye ibintu, none hari abavuyeyo bavuga ko ngo aribo navuze. Noneho n'ikimenyimenyi, ntabwo bigize bagenda bonyine, biyambaje n'ingabo zabo. Itsinda nakubwiye rya birirwa basambanya abana b'abahungu mu kibuno. Ariko kubera ko ibyabo bitarajya hanze, azagenda avuga iby'abandi. Ariko dufite ama message y'abahungu birirwa bateretswa na n'uwo muntu, kandi yirirwa nawe avuga abandi. Hanyuma tukaba dufite n'ibindi bimenyetso by'abo bantu urimo kuvuga ngo bafite ama foundation nyine ba ebana birirwa biyibira abantu bakoresheje amarira n'amazina. Ariko abo bana bafashwa, kuki badakurikira ngo turebe koko abo bana, ababyeyi babo kuki bagerweho, ababyeyi babo bagerweho, babaganirize, bababwire ukuntu abana babo bafashwa n'uburyo babayeho n'ibyo bagenerwa, uretse ibiryo byonyine bishobora gufotorerwa ahantu runaka ku munsi runaka. Ibiryo urabyemera? Ibiryo urabyemera? Ibiryo mba nkubwire. Ariko se shaka kuki uwo muntu niba yavuze, kuki atavuze ko harimo n'amafaranga yanjye muri ibyo biryo mwana? Ariko kuki abantu bibagirwa vuba? Ese nuba ko ugiye kubihakana kandi muri amafaranga yawe? Oya, hari n'abo nabonye bavuga, hari n'aho nabonye avuga ngo uwo muntu avuga ngo twarajyanaga, ngo bivuze ko amafaranga twayasangiraga. Uramenye ahubwo wariya yanjye menshi po ntazongera kurya ka. Amafaranga yanjye yose wariye, umamagara wirizwa ngo mvange, ngo numva agiye kwiyahura, uzamenyere ndenda kuzagukanda. Ariko Yago, Brian uramuzi gateka, uramuzi gateka iyo yatangiye intambara. Warwana ntuzamenyere ndenda kuzagukanda. Umva Dumba, ako kavideo se ntabwo ukazi? Akavideo k'umwana uvuga ngo warwana we ntuzamenyere ndenda kuzagukanda. Ariko kuki nivugira ibintu ugahita ubigira seriye Dumba, ugahita uvuga ngo ubwo mvuze umuntu, nta muntu mbwiye. Nakibutsa akavideo k'icyana nyine kirimo kirabwira kigenzi cyacu ati kizabukanda. So Dumba, umva nkubwire, reka twivugire ibintu byubaka man, reka twivugire ibintu byubaka. Dufite album launch tariki 22.